Nitwa Nikuze Piorette. Naje Kigali mu nzamateka. Shakisha n'akazi. Gusa ubuzima i Kigali bwihuta ku. Akazi kanjye katangiriye mu rugo rubi. Rurimo imyiryane. N'umugabo mubi. Antega imitego yo gutegura buri munsi. Namenye ko Nick, umusore nakunze, dufitanye amateka. Yabaye icyamamare i Kigali. Nkora amakosa akomeye. Ngerageza kumuvugisha. Kuvuga ubuzima bwinjiyemo abantu n'abandi batandukanye. Abenshi baharanira inyungu zabo, abandi bifuza kuncuruza no kuntaranga. Byose byatumye inshuti yanjye ya kera, Pizzo, agaruka mu buzima bwanjye. Amfasha guhangana na buri cyose. Yifuza cyane kumenya icyo naje mpunga. Imana izamfashe ntazambaza icyo naje nshaka. Umureza ncishijemo ijisho. Noneho yaje mu cyumba kugira ngo mpoze Mariya. Mbabari unguruza ibihumbi bitatu ndayakeneye. Ndaza kumwibariza iby'iyo nda. Nta mwanya nagutaho. Ariko mukanye zigiye kurangira ndayitanze. Hey, rekanze. Ase Nick, wajye ureka gutesha umutwe n'abaproducer. Mana ibyo umurezi producer byose nabyibagiwe me. Ega mana iki kibazo kimpangarikishije. Cyese kandi. Agomba kugira tena. Wamba buri kwanguriza ibihumbi ijana byonyine. Mu minsi itatu zamaze kugusubiza. Nick, nkore ku gishoro cyanjye. Nge ngo amafaranga ari kuzashoramo ngira ngo ntere imbere nanjye. Niyo mpamvu nyuma nyikubwiye ngo mbasumba uruyanguzi ntabwo nzaguye mu kibabizi. Icyo gishoro cyawe ndabyumva ko nawe uyabuze wenda ushobora kubura icyo uranguza. Ariko iminsi itatu yonyine. Kandi ndabikuje Imana nzabanya gushubije. Sibyo? Si wundi yashakira iki ni? Dani nawe waretse kumbaza ibibazo byinshi Imana. Ntabwo ubona n'ibibazo koko nibereyemo Imana. Wowe mbabara uruyanguzi kuko ayo mafaranga Imana afite ikintu asobanura ku buzima bwanjye gikomeye. Bikore nk'umuvandimwe Imana.
kuko uri umuvandimwe cyakoze ndayabo tugende kuri etie munyago basukura umuvandimwe mane mane ugomba kubikora biganye cyaka kutera imbere yema nifite ibibazo reba hano muri studio wabandaguriza reba home reba ibya sister reba ibintu byose mane njye mbanumva n'ubuzima bw'umugiye kunza mbanumva byose njye no kubivamo ariko urabizi kuri swaga mane ugomba kwandika imirongo bio ugakubita performance de bafaraka yagenda ashana yadanje mane bari mwese cyamfite abavandimwe mane bamungarura magati mane Hello, Dave. Umva wa musukuzi ukuntu yamagaritse ku muhanda. Ibaze ko igihe nagendeye ntaramubona. Shagiye bigiye kubivaho kabisa sinashobora gucibwa amazi kubingana gutya. Umva, Dave, ikigaragara ni nta kintu nshaka. Mpagaze nk'ipoto meze nka bwa bukobwa bw'uburaya abantu bose bari kunca bakandeba. Chandaje kabisa. Ego mama niriwe hano maze kugenda Kigali mbese narazengurutse amaguru yarahiye neza neza ejo naturutse gacuriro manukanye rutarama paka kugishushu tewe Kigali ukuntu yahindutse mbese narumiwe naravuze aha ni mu Rwanda cyangwa imihanda myiza amatara ku mihanda ahantu hose hawe heza cyane n'ibiti byiza ku muhanda bega Kigali ubwo nuko utazi umanutse umuhanda akugugu amazu meza huzuye hari hafi ikibanza cyacu nyine ariko dia ikimbabaza nuko tutari twacyubaka uzi ko aricyo gisigayemo gutya hagati ndabona nyabonye neza ayangaya ndakeka ibihumbi ijana ari icyo ari bugufashe sibyo cyayamirize we mana cyakoze nkubwiye Dani urakoze cyane byahatari ndagushimiye pembikwe ku mutima yego ahubwo ngiye reka ntumwanye tugahunda tubanibandaza guhamagara bro sibyo yego bro ariko ndabona bisa nkaho ari utuntu twinshi uri kumisha bro akoze Dani ngwisha ngwisha ikimana njye nk'ubudiru ndimo ndi gushakisha inzu yo kubamo inzu none se waje tukajyana muri geto yanjye mana ko twanayibanamo nini byahatari papa Dani mana ibyo byihorere kamwe ntago nabikubwira kano kanya kabisa sibyo se kubera iki biragaragara ko ari ikintu uri kumisha cyatari none se muzi cyose kimwe basi byo zomba rukomara myiza nk'umukomisionere komisionere none se hari uwo wabuzi hano hafi sha kwapi ahubwo ndangira kandebe muri telefone yanjye ko harimo sha umva wamufashije byatari mumbariza sha niba mbonereza ufite aho uzandika se turacyubaka rwose ngomba gusubira muri kanaje mu byose maze kubitunganya niko hashitani y'umukobwa uje hano kwenda iki ese wundi ninde ugukinguriye ariko sima murajya he ariko ngwino ngwino usobanurire kiravuga kuwe diane ubwo umbaza ibiki uzi uriya mukobwa ibintu yadukoreye tebuka vuba uzumbwire ihute se bite nona mfane izo njaba zabe imbere
ndakubaza ikikugenza hano. Mama nanje gusaba imbabazi. Imbabazi. Nukuri cyangwa ufite uburozi muri isakoshi yawe? Ariko mu wikabya. Hagumuzi. Mbaba mbabarire nukuri birabya nabikoreshejwe n'urukundo. Harakunda. Ese urwo rukundo uvuga n'uruye? Umuntu beshyira umuntu batabana mubanye byagenda bite? Yarego kitinenga. Mfitinda. Kumbi harimo icyuka. Ariko mama tuza rwose. Ubwo sororizwa n'iki? Inzu se wambwiye byibuze ifitemo materiyeri zose, nashaka ifite intebe, televiziyo, igitanda, ibintu byose. Nje nta kibazo cy'inzu. Ariko iyo nzu ushaka ihagaze amadolari 1000. Ko bikanze? Nje nayo ifite 100,000 byonyine. Amafaranga yose abona inzu. Hari inzu ifite 30,000, hari nini ifite 50,000. 30,000 uburumva ko wakishyura amezi 3. 50,000 wakishyura amezi 2. Kandi ukabona nayo abakomisiyoneri. Nagushaka kwanze ugashaka inzu y'umuntu akakwishyura amafaranga yose. None se muri ze byiri nabashakira miye. Umuntu ati komisiyoneri. Ngiye mbarwa gushakira ibyibuze inzu ifite mu byuze dusha na toilette mu nzu. Inzu si inzu irahari. Ibya dusha na toilette ratabyihura icyo nshaka ni inzu. Byonyine. Ndakubwiye ngo ayo marira yawe sinyabona iyo ataye hano. Yakuyata kwa nyoko ntago ni nyoko. Mama, niba utunga ukavuga nabi gutyo, niba wanze no kumuhereza imbabazi basi bikomeza no kumukomereza. Diane ntabwo uyu mukobwa umuzi. Ibyo ni byo wivugisha, ni ikirura uyu ntabwo nta muntu umurimo. Tuza ndakwinginze. Mama faza telefone. Ariko se mama! Mana yanjye. Ihangane nana. Narindi kumwe n'abana niyo mpamvu ntakwitabye. Ni gatari umugabo wanikuze. Se ko mbona ubushaka kunginjirije umukecuru. Se gatari. Ukeka ko miliyoni 3 ari amafaranga yo guhita ubona gutyo gutyo? Ntabwo mbeshwa. Ugomba kumenya ko ayo mafaranga amaze kuyafatamo umwenda. Kandi njye gatari nta muntu unyambura. Ndabigerageje. Naza akagutwikira mu iyo nzu yanyu. Maze nanya nkayasiba. Ntabwo amafaranga menshi. Ntabwo yesha ntabwo ari menshi. Ntabwo yesha ntabwo ari menshi. Ariko ntabwo ushobora kwemera kuba mu nzu ingana gutyo y'abasore bangana kuri iyi.